Nyaruguru, Nyaruguru we, Nyaruguru we. Kuri umujyamo umeze nk'umujyamo. Ntabwo ndi. Umuntu si umujyamo niko musa meze bite se? Uyu ni umusheri wawe se? Gira hino, gira hino, gira hino ubereke. Ufite ubukwe ryari? Umwaka utaha. Ubundi se umujene w'inahangaha atereta gute? W'inahangaha kugira ngo abone umugore atereta ate? Kugira ngo ubone umwana umutsindire, umushyire mu mago, bigenda bite? Ni ugushora imirongo. Gushora imirongo ni ukugira gute? No ndagira nte? Gutera imitoma myiza. Mfite no ku ikofi. Ubundi ikintu cya Toma nk'ibiri utabeshye. Ikintu cya mbere ni ikofi. Ikofi. Wa idore icyayi uraza ukamubeshya ngo nguhaye iriya tarasi, ngo nguhaye kiriya, dore iriya minuzi ibiri, iriya ni iyawe, ndayiguhaye. Niko mubeshya. Ibibanza by'isi. Mbanza. Dore nguhaye Kibeho yose, niko bigenze. Ibikorwa birivugira. Ngaho rero ifaranga ni irya mbere. Ifaranga ni irya mbere. Kabiri? Icya kabiri ni urukundo. Urukundo. Hasi hatabanza urukundo. Ubundi aba ufite amafaranga, urukundo rurizana. Amafaranga n'urukundo, habanza iki? Amafaranga niyo ya mbere, urukundo rukurikira ku mafaranga. Bikimara noneho ra. Amafaranga n'urukundo, habanza amafaranga. Wewe habanza iki? Urukundo. Urukundo rata. None se amafaranga yagura urukundo? Reka nkwibarize rata, wowe urabyumva si wowe kambaza uyu nguyu. Gira hino kameramani. Ushatse umugabo afite imodoka, afite inzu, mbese buri icyo ushaka cyose ukibona, ariko akakubwira ngo ntiwemerewe kuzajya uva hano mu rugo, ntiwemerewe kugura umwenda tutajyanye, wabyakira ute? Oya, ntabwo nabyemera. Noneho uwo ni uwa mbere. Uwa kabiri, ukishakira umugabo wibonera 1000 ku munsi, mukakijya mukakimara, ariko akakubwira ngo chéri wanjye, ndagukunda, tuzabana twariye twashonje, nzakomeza nkukunde, nzakurinda ishyi, nzakurinda shyushyushyu, nguhe inshyushyu, wahitamo wowe? Ahitamo uwo nguwo tuzabana mu bukene tubanyeho neza, ibyo afite bike Ngo tukabisangira. nutsinzwe? Ndabyemera. Urabyemeye? Uwo ngo ushobora kuba ufite ibintu by'amafaranga ariko ukabura umuntu uguha agahenge, ubwo se nibyo wakishimira? Hmm? Wamwumvishe? Ubwo rero cira biraru, cira biraru. None se urumva wowe ifaranga riramutse rishize, ifaranga rishize, byagenda bite ubwo? Leta yica. Uhita cyabayanga agenda, wasigara n'iki se ubwo? Ariko nibura wakubwira ati dore rero, mugore mwiza, ngiye kureba ahantu kwa Kayumba, ngiye gukuraho 1000, ushaka udukwi, ndaje nanjye ndaje. Zana ikiro cy'ubugari. Cy'ubugari, nawe ugende urebe kwa Ntuza, kwa Mukamana, uvaneyo utunyobwa tuze gushyiramo dukozemo na salisa, ubundi twiryamire. Uwo muntu hari icyo yagutwaye? Nta kintu yaba agutwaye. Nyemere mbashimire. Iyi ni Gatatu 50 kuri YouTube, muzajya mwandika Gatatu 50 na G na A na T na H na E, ubundi muzahita mubona ibintu byose mba ngenda mbwira Abanyarwanda hirya no hino. Ntabwo ari ibibi, ni uburezi, ni umuco, ni ibyo naho mba nibereye. Ndabashimira. No kuri TikTok niyo mukoresha, abajene mukunda TikTok, naho ni Gatatu 50, muzajya mubona utuntu twiza kandi bizabafasha. Nyemere mbashimire umwanya mwaduhaye, mwatwakiye neza. Nyaruguru, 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 Nyaruguru we. Yeee, Nyaruguru we. Nyaruguru, Nyaruguru, Nyaruguru we. Yeee, Nyaruguru we. Nyaruguru, Nyaruguru, Nyaruguru we. Yeee, Nyaruguru we. Yeee, Nyaruguru we, ye. Nyaruguru, Nyaruguru, Nyaruguru we. Yeee, Nyaruguru we, ye. Nyaruguru yari iy'Abarinda, yari iy'Abarinda n'Abarinda ngwe. Yeee, Nyaruguru we, ye. Nayo nguko. Ndabashimiye cyane, muri abantu b'agaciro, kandi ni ukureka amabwire pe. Nkinjira Nyaruguru nta mujinya, nta nda y'umujinya, ni uguseka gusa. Hari abantu basobanutse cyane, barasobanutse, nta nzara, nta nyota, ni mu kidakama. Munyemere mbashimire, urebye imisozi yaho nta nzara irimo, icyayi. Ibikorwa remezo, umuriro, ibintu byose byose. Munyemere mbashimire, tuzongere ubutaha.